Munyana yakomeje agira ati mbega umunsi mubi aho numvaga imirasire y'izuba ku mubiri wanjye ariko mu kanya nkako guhumbya habaye ubwira kabiri numvise irijimye kubaho bimbera urubanza n'iyobera ry'ubuzima ibitonyanga by'amaraso bijojoba ku myenda nari nambaye ntaho nari buhere niregura ku byaha byose mukuru wanjye yari ari kunshinja buri ijwi ryaraho ryose nari ndiza ariko bose nta n'umwe wari kundengera kuko bucura wanyitagaho yararyamye mu cyumba cyanjye mu gihe nge nari imbere y'imbaga y'abaryama nshinjwa gutwara ubugingo bwe amasengesho yanjye ntiyarari kurenga amazuru umenya data n'ibisekuru byari byankuyeho amaboko nari mfite byinshi byo kuvuga mu gihe ndi kwisobanura nubwo ibimenyetso bitari biri mu ruhande rwanjye nubwo ukuri kwari mu ruhande rwanjye ariko nari nisanze mu mayira abiri aho ibimenyetso biri kumira ukuri akarengane kahabwaga intebe mu majwi aranguruye yuzuye uburakari abaryama bari bameze nk'ingwe y'ingore ishonjeye umuhigo n'ibibwana byayo bishonje aha sinari mpanganye n'umuhoro gusa ahubwo nari mpanganye n'amasuka ibiti amabuye ibitutsi buri muryama yarafite icyo yitwaje ngo ahorere bucura isi yari yanshyize mu mazi abira ubuzima buri kungambanira amatwi yanjye nta kintu yari ari kumva agahinda kari karenze buri gice cy'ubuzima bwanjye ubuzima nta kindi gisobanuro bwari bufite uretse gupfa mu maso y'abari aho bose nari umwicanyi wishe murumuna we nakwibaza icyo namuhora nkakibura nkibaza niba bari aho bose bashaka kunyica bakunda bucura kundusha nkumva umubyeyi umwe mu ijwi ry'agahinda kenshi cyane ati yo ukuntu bucura yari agakobwa keza cyane nkibaza ukuntu njye ntari mwiza bikanyobera nuko ndakikiriza agira ati ukuntu bucura yari agakobwa kubahaga buri muntu wese aho ho babaga bavuze ibiri byo kuko bucura ntiyasuzuguraga yari umwana wubaha koko kuko mu baryama bose niwe wambonagamo nk'umuntu mu magambo yose bavuze kuri bucura yanyigishije ko abapfu bose bari beza kuko ibyabo biba birangiye ntawe baba bazongera kubabaza bamuvuga nabi bamukomeretsa cyangwa barwanira ibitari ibyabo niyo mpamvu abazima bakunda imirambo kuko imirambo itanga amahoro nubwo naraho amagara yanjye ari guterwa hejuru ntemerewe kuyasama nari nkumbuye bucura sinari mukumbuye ngo murebe nari mukumbuye ngo azamvugire kubera ko we abona uko ababwiza ukuri kuko impumyi nkanjye nta kuri nari mfite mu maso y'abari aho bose nubwo nari nzi kuvuga nta jambo nari nemerewe nanjye nari nabaye nka ntwari wenda iyo ngira umwirongi nkavuza ijwi ry'agahinda amatwi yabo yari gusobanukirwa icyo kuba barabivuze amagara yanjye yari ari guterwa hejuru ntemerewe kuyasama umuryango wari kumfasha kuyasama ni wowe wari uri kungambanira mu majwi yose yari aho ncira urubanza hari umuntu ntigeze numvamo ari we mama mama yari akiri mu murima isarura riryoshye gusa umurabyo uratinda intumwa yamugezeho igira iti cya kivume watwise amezi icyenda ukakibyaruka cyonsa cyagukoze mu nda nta yandi magambo intumwa yongeyeho kuko ntiyahaye umwanya iyo ntumwa ahubwo yaje yiruka ashagawe n'abandi baryama iby'imyaka yabo yeze byari byahindutse ibindi bindi ibyari ibyishimo byari bigiye kubikiriyo ijwi rya mama naryumviye mu kabande riza risatira mu rugo nagize ubwoba buruta ubwo nagize igihe banteraga icumu mu rubavu ngo bantambe ku butaka bwacu ubwoba nagize buruta bwa cya gihe nge na ntwari dufitwe ngo twicwe ijwi rya mama ryari ryabaye nk'iry'umwami w'ishyamba ryuzuye agahinda ariko atari kubyiyumvisha ukuntu impumyi yamukora mu nda mama yageze mu mbuga asanga imyenda yanjye iri kujojoba amaraso nziritswe amaguru umutwe uri kunagana nk'itungo rigiye kubagwa mama yabonye ayo maraso atangira kwemera ko ari byo yegezeyo abantu yinjira mu nzu
Nta kindi yabonye uretse ibirenge byanjye igihe nari ndi gusohoka mu cyumba nuko arabikurikira. Uko mama yateraga intambwe yegera icyumba cyanjye, ubwoba bwatahaga umutima wanjye nkabwumviraho ndi manitse ncuramye. Ijwi rya Nikuze naryo rigasanganira mama. Nikuze yarari gutaka ati ayiga mama wambyaye, iri shyano turarikwiza hehe, cya kivume kiraduhekuye bucura arapfuye. Mama yafunguye urugi abona umuvu w'amaraso kubyakira buramugora, nuko nawe yikubita hasi baraho basakuriza rimwe bati cya kivume kishe nyina. Amatwi yumvisha ayo magambo ndavuga nti Nikuze arongeye. Naratitiye umubiri uhinda umushyitsi, agahinda karandenga, amarira yari yashize mu ruhanga rwanjye, umutima ukambwira uti na nyoko arapfuye. Uburibwe bw'umutima ni igikomere cyiza nubwo kitabonwa n'amaso y'umubiri. Umutima wari ugiye guhagarara nubwo ijwi ry'ihumure ryumvira kure umusaza agira ati uyu mubyeyi waba bakobwa ntago apfuye, ahubwo aguye igihumure, ntimugire ikibazo araza gukira. Nariruhukije umusore umwe mu bandi nzaranyumva, ankubita inkoni y'umugongo asakuza cyane ati uriruhutse iki wamwicanyi we, ko byose ari wowe ubitera. Ariko urarira y'ubusa ni hahandi, iri ni ryo zuba rya nyuma wumvishe ku mubiri wawe. Uburibwe ntacyo bwantwaye, yewe no kumva ko ndi hafi gupfa ntacyo byantwaye, kuko nari kuba nduhutse iyo miruho yose. Icyari kiri kumbabaza ni ukuzira ibyo ntakoze, nkaba ntabasha no kwisobanura. Natangiye kubaza roho yanjye nti uyu mubiri uri kuzira iki? Wawe ureka uyu ukigendera ugasanga sogokuru na data n'abandi baryama iyo bari. Inkuru y'uko nishe bucura murumuna wanjye yari imaze gukwira hose. Mu rugo naho hari hamaze kuzura abantu, ariko bose bari bafite amatsiko yo kubona uko meze nyuma yo kwica murumuna wanjye. Babona ikanzu yuzuye amaraso bati si ukumwica gusa umenya yanamuriye. Isi n'abayo byose ni amayobera, ntabwo bizera ukuri ahubwo bizera inyungu zabo. Nibutse isengesho ryanjye rya kera, uko nasabaga data kuramba imyaka myinshi agahinda karanyica, ahubwo ntangira gusaba gupfa n'ingingiye urupfu kuntwara narwo ruti singushaka, n'ingingira ubutaka kumira butireka. Nahamagaye imigezi n'inyanja ngo bize bintembane binkize uwo mu ruho nabyo biranga, nsaba inyamaswa z'inkazi kuva mu mashyamba zikaza kunshwanyaguza nazo ziti turi guhiga utundi dusimba ntitwarye ikivume nkawe. Nuko mbuze uko mbigenze ndasakuza nti ngaho nimunyice mureke kunjinyagurira, ndabinginze nimunyice, dore mufite ibikoresho byose nanjye ndi mu maboko yanyu, singishaka kuba muzima. Abasore bari bandinze baranyahutse bankubita inkoni nyinshi cyane, nanjye mfunga umwuka. Ibyo gutaka no kurira ndabireka, ahubwo nsaba izo nkoni ko zitagomba kuvunika kugeza mpfuye. Igihe bakubitaga umusaza yaraje arabahagarika agira ati mumureke dutegereze umutware aza acura urubanza. Ijwi ryari ririmo agahinda narateruye nti wa musaza we, ibukoze ni ibiki sogokuru we? Wareka nkapfa ko n'ubundi uko mbayeho bingana nko gupfa mpagaze. Umusaza yaranyegereye ijwi rye rivuga ridafite intege ati wa mwana we, sinzi icyaguteye gukora ibi, gusa iryo jwi ryawe nubwo riri kwisabira gupfa rirashaka kubaho kandi ryuzuye agahinda rirava mu mutima wigunze. Arambaza ati kubera iki? Numvaga ntashaka kumusubiza nubwo yashakaga kumenya ukuri, ariko ntabwo yari uwo kunkiza. Amaboko y'abaryama yateraniye guhorera mwene wabo. Umusaza yabonye ntamusubije arambaza ati kubera iki kuzukuru kanjye we? Nikije imitima amarira mva mu maso, gusa kuko nari ncuramye ntiyatembye ajya kwitama, ahubwo yatembaga ajya ku gahanga. Umusaza yampanaguye amarira ku gahanga, numva nubwo mu isi nzima nta muntu waba gucira karuru rutega
ntihabura umuntu umwe wumva uburibwe bwawe. Umusaza yarambwiye ati, mwuzukuru wanjye mbwira iki ko babaje gitera amarira yawe kudashoka ajya ku matama ahubwo akamanukira mu gahanga. Ijwi ryari rimaze kugenda uburibwe bw'inkoni butanyoroheye, kuko abasore bankubise kurusha abari kwica inzoka. Nariyandayanda nzi ntindahiye ku Mana y'i Rwanda n'ibisekuru byanjye by'abaryama ndarengana. Umusaza yarambwiye ati, urubanza si wowe waruca ahubwo ni bucura. N'ikiniga cyinshi ndamubaza nti, ese bucura yaruca gute atari muzima? Ubwo muheruka yarandyamye ku bibero yuzuye amaraso atabasha kuvuga, yapfuye ubu ngubu ari kumwe na data. Umusaza yaracecetse akanya gato nkomeza kumva impumuro ye ko andi hafi. Nuko yambwiye ijambo ntabasha kwizera, ariko byari ukuri gusa kuko amaso yanjye atabona uko kuri sinari kukumenya. Yaranyegereye afata umutwe wanjye ndinda kunagana ansegura ikiganza cye. Nuko arambwira ati, bucura ntago yapfuye kuko wamuciye ikiganza, ntabwo wamuciye umutwe. Iyo ushaka kumwica neza wari guca umutwe, ariko amaso yawe atabona yakurokoye. Nubwo uwo musaza yabivugaga ncira urubanza, ayo magambo yaranshimishije cyane, numva ngaruye ubugingo. Nkiri kubishidikanya akomeza agira ati, ubwo rero bucura niwe uracura urubanza. Uru rubanza si urwanjye, si urw'umutware Kanyandekwe, ndetse si n'urwawe, n'urw'Imana n'ibisekuru byacu. Usenge bucura vibuzimu kuko amaraso yatakaje nayo ni menshi, ubari hagati y'urupfu n'umupfumu. Umusaza yamaze kumbwira gutyo nuko arandeka aragenda, ndongera ndanagana. Uburibwe bwose nari mfite bwahise bugenda, ntemba amarira y'ibyishimo abambonye bakayita yo gukungura. Inkuru y'uko bucura ari muzima baraho bose bari bayizi, nubwo bari banze kuyimbwira, ndetse niyo mpamvu bankoreye ibibi byinshi ariko ntibanyica. Natangiye gusenga data mpamagara ibisekuru ntasize Imana y'i Rwanda ngo baze bandengere bankizisa ishyano ry'uwo munsi. Nateruye isengesho ryanjye ntakambira mu mutima aho abandi batabona, nti, data wambyaye namwe bo mwabisekuru mwe nkomokaho, sindi inzigo ndi imandwa nk'uko mwabituraze. Mugeraho mu buturo bw'Imana muyikubita imbere muyitakambire muti, niba koko igira imbabazi n'ibica imanza zitabera nize yigaragaza aha hantu, bucura abe muzima ukuri kugaragare, nuko nanjye ndenganurwe. Isengesho nk'iryo narisubiragamo buruko mpumetse, nkarivugana intimba n'agahinda ngo Imana n'ibisekuru byanjye bibone ko mbabaye, ntibinyirengagize. Mu gihe nari ndimo nsubiramo iryo sengesho, mama wanjye yatoye agatege asohoka mu nzu yihuta afashe ikiganza cya bucura ndetse n'umuhoro, aza nsanganira asakuza cyane ati, Imana yarinze bucura icu by'umugambi wawe, ariko ni hahandi ngenda kuyicira n'ubundi ntacyo maze. Mama yaranyegereye ijwi ryuzuye agahinda yabaye nk'umusazi. Bamwe baritambika bamubwira bati, ayo ni amahano nta mubyeyi wikora mu nda, reka wikwikora mu nda ahubwo abandi barabigukorera. Sinarenganije mama kuko ukuri kwari hagati yanjye na Nikuze, kandi Nikuze niwe wari umwizerwa mu maso ya mama n'abaryama bose, kandi nk'umubyeyi intimba yari iri kumumena umutima nta kindi yari bukora uretse guhora. Mama yakomeje gusakuza rira cyane ati, nimundeke mporere bucura bwanjye, nimundeke mporere bucura bwanjye, iki kivume kimve mu maso kigende kijye gutwikwa n'umuriro wo mu birunga. Abaryama bakomeje kurwanya mama atari impuhwe bamfitiye, ahubwo bari kumurinda ngo adakora amahano akiyicira umwana. Nikuze yarasohotse asanga mama yafashwe n'abandi bantu, nuko atanga itegeko ko ngomba gukubitwa izindi nkoni kugira ngo umujinya wa mama ucubwe. Nta kindi abasore bakoze barongeye barankubita.
uko bankubita abaryama bogeza bari bangeze nk'abari kureba umukino ubashimishije. Uko bagezaga niko bankubitaga nabo bongeraga imbaraga, bamwe bananirwa bakakuranywa n'abandi, njye nkakomeza nkakubitwa. Nyuma y'igihe kitari gito ndi kugaburirwa inkoni, Kanyandekwe yageze mu rugo bari bari kunkubita barahagarara. Nuko Kanyandekwe ambonye ariyamira ati, "Ni itungo cyangwa ni umuntu? Kuko umubiri wanjye wari wabaye inyama, gutandukanya inyama n'umubiri byari bigoye." Kanyandekwe yabonye bidakwiriye gukomeza kunyicisha urubozo, ategeka ko bamanura bakanzirika mfukamye. Ubundi igihano cy'urupfu cyari kintegereje nkagihabwa ntababajwe. Kanyandekwe yakomeje ajya mu nzu y'iwacu kujya kuvugana n'abavuzi barimo bavura bucura. Itegeko rya Kanyandekwe ntibari kurisuzugura, nubwo batari babishaka baranzirikuye, ariko bankoraga hose nkababara. Nuko banzirika hasi bankiraho banjomba inkoni mu bisebe. Sinari nemerewe gutaka, kuko gutaka kwanjye kwari ugutoneka abizeye inkuru yanikuze, kubera kunshirika cyane amaraso yari yabaye menshi mu ruhanga. Nataye ubwenge nta gatege nari mfite, sinasinziriye ahubwo naguye agacuho kazanywe n'umunaniro. Amatwi yanjye yari afunguye kuko nakomeje kumva ibiganiro by'abaryama, nubwo binkomeretse umutima. Bamwe baragiraga bati, "Ese kuki umukobwa nk'uri yatagira umutima avugira mu muryango wacu?" Abikiriza bakagira bati, "N'ubundi yaje ari ikivume, uyu muryango ntiwahirwa." Abandi bati, "N'ubushize yazanye umwe mu banzi bo mu baseka batigize. Kuva kera uyu mukobwa nabonaga ibyaza azana tuzabyakiriza amaboko yombi." Undi akavugira hirya ati, "Ibyo ntacyo byari bitwaye iyaba atarabujije mukuru we kurongorwa." Nuko undi akanshinja ibindi byaha avuga ati, "Yewe, ibyo byose nta kibazo birimo iyaba atashatse kwica uyu muziranenge ngo ni bucura." Nuko bose bakumirwa bagatera mama agahinda, nawe akumva ariyanze akibaza icyo yacumuye ku Mana akakibura. Nikuze yari yubitse umutwe ku bibero bya mama yigize indyarya. Nubwo nanjye nari ndi kwibaza icyatumye atema bucura akaboko amuhora ko yamubwiye ko Kizere yankunze ko ndi mwiza, ako kanya numvishe ko kuba mwiza nacyo ari icyaha, kuko bishobora gutuma uburaba wita inshuti zawe kandi wari ukibakeneye. Natangiye gutonganya Imana nyibaza impamvu irema abantu ntitume basa, ikabaha umutima utemera kwakira ko batareshya. Nuko yajya kubizambya umuntu nkanjye kamugira impumyi akaba mwiza ariko atabizi, rimwe na rimwe akazira ibyo ataza atazigera nabonaho. Imanza zari nyinshi mu mutima wanjye, rimwe nkumva icyaha kirampama, ikindi gihe nkumva ndi mu kuri, ariko byose byari gukizwa na bucura. Abavuzi bose bo mu baryama bari bateraniye iwacu, buri wese ashyiraho ubwenge bwe ndetse adasize n'imiti ye. Baravuye barongera baravura, nuko bamaze kunanirwa bemera ko bananiwe. Abavuzi basohotse mu nzu nta nkuru y'icyizere bazanye. Imitima yacu twese yari ikonje, nubwo twari dufite impamvu zitandukanye. Nuko abavuzi bose bavugira rimwe bati, "Turananiwe naho Imana." Umujinya wabaye mwinshi mu baryama, bose baza basatira hondi. Kanyandekwe ari gusohoka mu nzu yiruka bitambika ati, "Musigeho, musigeho." Abaryama bavugije induru zo kumwamagana, ariko yari umutware wahora gushaka ko ibintu byose bijya mu kuri. Kanyandekwe yahagaze imbere y'inteko y'abaturage b'urusisiro rwacu, afata ijambo agira ati, "Ntabwo nshyigikiye uyu mukobwa wagerageje kwica murumuna we, ariko dukeneye kumva ubusobanuro bwiwe n'impamvu yabimuteye." Nikuze yahise asakuriza hejuru cyane ati, "Niba Munyana ari umugore wawe ubivuge, kuko uri kumurengera cyane, kandi yagerageje kwica bucura ari we bucura bwa mama." Iryo jambo ryasembuye abaryama barasakuza. Kanyandekwe abura umwanya wo kubabwira icyo ashaka kuvuga. Bamwe batoraguye amabuye, abandi bafata ibikoresho bakoreshaga bahiga ngo banyice.
nibiba ngombwa nakanyandekwe ntarengaho ngaho na wahasigare kuko niba ari gushyigikira ikivume nta kundi agomba gupfa. Mbega uburakara baryama bari bafite kunyica cyari cyo cyifuzo. Kanyandekwe yishatsemo imbaraga arasakuza ati umusozi w'ibitangaza. Abaryama baratangiye kugabanya amajwi kuko uwo musozi barawubahaga cyane kuko bari bazi ko ariho ibisekuru byacu byose bihurira bikadusabira ibyo twifuza bikaba byatunaniye. Kanyandekwe yumvishe batuje arakomeza ati niba mwizera ko ibisekuru byacu mureke tujyane bucura ku musozi w'ibitangaza ahashyingurwa intwari zacu tuzingingere gukiza bucura mbere yuko duca urubanza rutabera kuri Munyana. Nikuze yarabyamaganye ijwi ryari ritangiye kuzamo ubwoba agira ati wahereye karusha kukutujijisha wewe na Munyana mufite ibindi muhuriraho niyo mpamvu. Mama yakiriye icyo cyifuzo yishimye agira ati ahubwo twatinze kujyayo kuko abaganga bavuze ko atapfuye ahubwo bananiwe tujye kuri uwo musozi twinginge ibisekuru wenda byadufasha. Wa musaza wa kare yasabye ijambo ararihabwa yunga mu rya Kanyandekwe agira aterege ikibanze no gutabara ubuzima suku bwambura ababufite. Nikuze ntacyo yari afite cyo kuvuga kuko abaryama bose bemeye kugenda kuri uwo musozi kuganira n'ibisekuru byacu. Nta gitekerezo nari mfite cyo gutanga uretse gutega amatwi nkakurikiza amabwiriza. Nubwo umutima wanjye wari ufite ubwoba ariko nari nishimye kuko amasaha yo kubaho yari ari kwiyongera. Nubwo numvaga ntabishaka uburibwe buri kundi umubiri wose ariko niba nari uwo gupfa byibura nari kongera kumva ijwi rya bucura. Aho umutindi yanitse ntiriva niyo rivuye rivira kure riri mu gicu nuko hakaza igicucucucu ntirigere ku mutindi. Ingobyi yo guhekamo bucura ngo bamujyane kuri uwo musozi yari yahageze abasore bo kuyitwara nabo bari bahari. Umusaza mukuru mu baryama niwe wayoboraga uwo muhango nawe yamaze kwitegura nanjye bansabye kujyana nabo nubwo nta gatege nari mfite. Nabingingiye gusigara barampatira bambwira bati ngwi n'ibisekuru biragucira urubanza uhageze. Amahitamo yari ntayo naremeye nuko umusaza mukuru mu baryama atujya imbere. Ikirere nacyo gitangira kwijima imvura ibirakubye nuko itangira kugwa. Urugendo rwacu rwari rukiri rubisa ubwo dukwira imishwaro dushakaho kugama. Gusa kuko njyewe ntaho nari kugama ngo banyakire nahisemo kuguma mu mvura iranyagira. Ibikomere byari biri ku mubiri byahoraga n'ibitonyanga by'amazi bikandya cyane ariko aho kwicwa n'abaryama nari kwihanganira imvura. Imvura nayo yaguye nk'iyaterejwe mu gihe imvura nari nzi ko ari umugisha muri ako kanya yari iri kumbera umuvumo. Imvura yaranyagiye mpagaze nk'igiti ariko nubwo yanyagiye yamanaguyeho amaraso ya bucura murumuna wanjye. Imvura yageze aho irahita abaryama twongera guhurira hamwe umusaza tujya imbere nanjye mbagendera kure ngenda nk'abakaba inzira kuko igiti cyanyoboraga nari nagisize. Urwango mama yanyangaga rwari indengakamere yatangiye kugenda abwira abantu ati buriya iyi imvura iguye ni kiriya kivume kiyigushije ngo tutagere iyo tugiye. Kanyandekwe yanze kwiteranya asaba abasore kundira ikimigozi ubundi bakagenda bandinze ngo ntagire ikindi kintu nongera gukora nkabuza urugendo rwerekeza ku musozi w'ibitangaza kuba. Abasore baranziritse ntibita ku bikomere mfite ubundi barantwara bavanze n'ubugome bagenda bankurubana inzira yose. Nuko ibyondo byivanze n'ibikomere ariko ntawe nari gutakira inzira igira irangirira ntibyatinze twagezeyo ku musozi w'ibitangaza aho nari ntegereje ngo ukuri gutsinda ibimenyetso.